Ijambo ry'Imana riratubwira ngo nimuze tujye inama, niko Uwiteka avuga. Bishatse kuvuga ngo ibyo ushaka kugeraho byose, plan zose ufite, zizanira Imana, uyibaze niba biri mu mugambi wayo. Rimwe na rimwe dufata plan cyangwa dutegura ibintu tukabijyamo tutabanje kubaza Imana, byadupfana tukaba ariho twirukira Imana. Numva nabagira inama yo ko twabanza tukabaza Imana ibyo dushaka kugeraho niba biri mu mugambi wayo, kuko iravuga ngo nimuze tujye inama. Kujya inama ni ukuvuga ngo zana ibyo ufite nanjye nzane ibyo mfite, duhuze turebe ko ibyo dufite bijyanye, biri mu murongo umwe. Reka twese dushake Imana, ibyo dushaka kugeraho byose Imana izabidushoboza niba biri mu mugambi.